Iyi ni inkuru y'urukundo rw'umuhungu witwa Cyuzuzo n'umukobwa witwa Umutesi. Bahuye bwa mbere mu birori by'ishuri, aho Cyuzuzo yahise akururwa n'ubwiza bwa Mutesi. Nyuma y'igihe gito, Cyuzuzo yaje kumusaba ko bajya ahantu hatuje kugira ngo amubwire ibyiyumvo bye. Yamubwiye amagambo y'urukundo yuzuye ikinyabupfura n'amarangamutima, amubwira ko amukunda by'ukuri. Umutesi, nubwo yari atunguwe, yaje kwemera urwo rukundo. Urukundo rwabo rwari rwuzuye ibyishimo, ariko nk'uko bivugwa, urukundo ntirugira inzira itarangwamo imisozi n'imikoki. Mu gihe runaka, Umutesi yaje gutangira kugirana ubucuti bwihariye n'undi musore, naho Cyuzuzo nawe atangira kugaragaza ko afite undi mukobwa umwitaho. Ibi byabaye intandaro y'amakimbirane hagati yabo, buri umwe atangira gushidikanya ku wundi. Amakimbirane yakomeje kwiyongera kugeza ubwo bafashe icyemezo cyo gutandukana. Igihe cyarashize, buri umwe ari wenyine, ariko uko iminsi yicumaga, buri wese yatangiye gusubiza amaso inyuma yibuka ibyiza bagiranye. Cyuzuzo yibukaga uburyo Umutesi yamwitaga "mukunzi wanjye", naho Umutesi akibuka uburyo Cyuzuzo yamuhamagaraga buri gitondo amwifuriza umunsi mwiza. Umunsi umwe bahuriye ahantu hatunguranye, amaso yabo arahura, umutima uratera cyane. Bavuganye basabana imbabazi, bemeranya ko buri umwe yagize uruhare mu byabaye. Bahisemo guha urukundo rwabo amahirwe mashya, ariko noneho bashyiraho amategeko azabafasha kururinda: kubwizanya ukuri, kwizerana no kubahana. Nyuma yo kongera kubaka urukundo rwabo, Cyuzuzo na Mutesi babaye inshuti magara. Bamenye ko urukundo rutagomba kuba rwiza gusa mu bihe byiza, ahubwo ko rugomba no gukomera mu bihe bikomeye. Bize kwihanganira amakosa ya buri umwe, kwigira ku byabaye no gukomeza kubaka ejo hazaza heza habo. Nyuma yo kongera gukundana, Cyuzuzo na Mutesi bahisemo gukora imyitozo yo kwimenyereza urukundo rushya rutagira ibanga, rutagendera ku marangamutima gusa. Biyemeje ibintu bitatu. Icya mbere, guhura buri cyumweru rimwe mu mutuzo, aho baganiraga ku byishimo n'ibibazo, buri umwe akumva undi atamuca mu ijambo. Icya kabiri, kwandikirana buri gitondo ubutumwa bw'icyizere bugira buti: "Ndagushimira ko uri uwo uri we kandi ndakwizera." Icya gatatu, kwihugura bari hamwe, bajya mu mahugurwa y'urukundo, basoma ibitabo ndetse bajya no mu materaniro kugira ngo bubake urufatiro rukomeye. Ibi byatumye umubano wabo uva ku gukunda gusa ujya mu rwego rwo gufatanya kubaka ubuzima. Hashize umwaka, Cyuzuzo yahawe akazi hanze y'igihugu. Gufata icyemezo ntibyari byoroshye, ariko Mutesi yamubwiye amagambo atazibagirwa agira ati: "Ngwino n'umutima wawe wose, ariko nugenda jya ubanza untekerereze. Niyo umubiri wawe waba kure, umutima wawe ntuzasiga uwanjye inyuma." Reka aya magambo nyasubiremo. Yamubwiye ati: "Ngwino n'umutima wawe wose, ariko nugenda jya ubanza untekereze. Niyo umubiri wawe waba kure, umutima wawe ntuzasiga uwanjye inyuma." Cyuzuzo yagiye afite umutima utuje. Bemeranyije kwizerana, guhamagarana no kuzagaruka. Mu gihe yari mu mahanga, Mutesi yamwandikiraga buri joro, amuha amafoto, amwifuriza iminsi myiza. Nyuma y'umwaka n'igice, Cyuzuzo yagarutse afite gahunda kumusaba ko amubera umugore. Yahise ategura igitaramo gito aho yamusabye urukundo bundi bushya, amuha impeta, amubwira ati: "Nigeze kukubura, ariko wanyigishije ko urukundo nyakuri rutajugunywa. None ndasaba ko rwaba ubuzima bwanjye bwose." Umutesi yararize, aramuhobera, aramwemera. Ubu Cyuzuzo na Mutesi babanye neza, bafite umwana umwe bise Ineza. Baracyibukiranya inzira banyuzemo, ariko ntibayiha agahinda, bayihinduyemo inkuru y'imbaraga y'urukundo rw'ukuri rwarokotse ibigeragezo byose. Urukundo si impano umuntu ahabwa gusa. Ni urugamba rwo kwiyemeza, kwihangana, kwiga no guharanira uko rubaho. Cyuzuzo na Mutesi basigaye bigisha abandi bakiri bato uko urukundo rwarokotse gushukwa, uburyarya n'ibikomere, rukaba urumuri rudasaza. Wibuke gukora subscribe kugira ngo dukomeze tubane umunsi ku wundi. Ciao ciao.